Baby, ndagukunda n'ukuri. Nzubiza. Nshya, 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 nzubiza. Ako ugira ubwenge. Babona ngiye nakundana nawe. Babona ngiye nawe twakundana. Ako nange nawe. Nyine uri kubona ngiye mberanye nawe kuryo ubonye nawe twakundana. Yari ukundana nawe. Ako uyu mukobwa agira ubwenge. Nyine babona ngiye nakundana nawe. Ngiye ndapfu. Ngiye wundana nawe. Ese ndiye ari ukundana naguha ntagaro uje uri kuntere. Ako mwa murandebira, murandebira no mbebe. Nawe cyakobwa bishyamize. Kubona ngiye ndi type ya wowe. Ngiye kubona nakundana nawe. Ujye muri bana abantu. Ubundi rindu vuga ngo ntiwakundana nanjye, ubundi urukundo wasabye uko narukundo. Ngiye ngusaba urukundo. Wajyuye abantu bari kuri yo kuvuga ku gikorwa cy'icyo. Kuri yo kuri yo. Ni sari nge nawe wabanje gutereka. Nuko nukase kuneje se mwana. Nyine ari nge nawe wabanje. Ubanze rero umuntu uri kuri revo yawe, sibyo? Ngiye ndi mu bugari. Muri muri. Uko nge nakundana nawe. Aho kujya kokoga bagufite ka babona umuntu ari umuntu sana. Ntabwo uvuze wenda nubwo unyuza hano ngibiro birimo biraba. Yebo yebo y'umukobwa. Yebo y'umukobwa. Gera ku mutakobwa binzwe bibi. Ngiye ntabwo nda type z'abantu bameze gukire. Nese ubundi we ninde wakwemeye? Ko numva ahubwo wipanze. Uri ukuna ukobwa musigaye munashyanuka muhano mu muhano ka propose. Ngiye ngiye nakunda uko nagiye dukora. Ko atleta ni wa babiri. Baratuko ni ibintu bigenze. Ah, rata buretse rata. Ako arajya ku buretse bagabo. Ratuma rata nkubwira ikintu bigenze. Ese kuri kwitangurana? Kwitangura mu kizi. Yewe arampagaritse. Arambira ngo arankunda ngo ni muhuru kunda. Ngira rero ngiye nago byakunda. Urumva? Atangiye kumva. Iyo mpamvu burarababonye yumva isoni ziramwishye. Arakubona wani ngiye nigeze mbabona mwebwe. Ibyo byari byo tuzi. Uva. Yewe nago nereka. Ngiye ndakubwiye ngo ndagukunda ngiye. Akusuka mukobwa nani so nagira none se ngena gute mwe mundebye mundebye niko naba Mr Rwanda se reba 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 no mukobwa manje ngiye gutereta ngiye ngiye mwe muretse gato manje munyize kano ka baby man kataza no kunyitana ngiye ano nese kwa ngende kuri yovu yawe ahuko sari nge nawe wabanje guhuma gutereta undi nindi ngiye urabona na na fiteza ngiye gutereta ngiye rega ngiye nawe nago ngiye nawe ngiye niko se bareka tubabaza ubundi muri gupfiki nese unombe biri ko ngiye warampagaritse arambira ngo arankunda nawe ni umukunda urikumva nawe ari kutubwira ko atagukunda none se mwatandukanye mukagenda guhagaritse ngiye unombe ngiye ndamuhagaritse ngiye guhagaritse none se none birahuriranye tutadukubitana turahagarara Nese nombe biba gikunze ngo mwemere se gatoya. Akose muya ikitse nombe bimunyize. Nese ushaka muvane hano. Nese wagiye wowe. Je nago nchaka. Genda nyine nawe. Nese wakwigende. Mvugire baby. Genda nundi musubu sangira gucerinze. Nese nago rufite hano ugiye witeye makeup ingana gukuri udafite hano ugiye. Ahubwo asumagarikiye. Mani genda we genda mani. Okay wamenye ko ari kugarikira ubusige. Ubwa mbere nzanyuma nusongera no kumenyera nabantu. Uri kubana ngiye twasoma udakaje. Nago ngiye ndi mugenzi. Nombe biri kubana ari kuri revo yange. Uretse kugenda. Ubi kinyarwanda. Sibana nimero zanje wowe. None se ubundi jya. Itonya no kumpropolisa kuri WhatsApp. Jya mu cyongereza. None se ubundi njye waza ka umbwira ngo dukundane ngerega nange sina. Sina nani uguri guya. Ibyo nababwiraga mama. Njye wowe. Haguri guya njye sinzi mpamvu. None se muri gupfa iki mama? Njye muri post zanje kuri Instagram mama. Njye. What the business? What the business? No no no. What the business? Jesus. None se njye wagiye kuri Snapchat yanjye. I'm not going to be able to do it. None muri bitumwe. Nibyo kintu turi kubona muri gupfubusa. None se ndambira nk'ikintu afite cyangwa. Ibise, ibise. Tutamuto mirare ngoma. Ndamuratuye. Ndamuratuye. Ndamuratuye kwa kwere. Ndamuratuye. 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 Uri murangu ntago nagukunda ese kugira ukati ukabudashaka kubyo urasetsa ahubwo none none ahubwo bamenye ubanyuma nusongera no kugira kuri WhatsApp
umva umva nawe mbabarira watashye babarira nyine mamahoro na Mr Gataha umva Mr Rwanda mu gisa nawe turi mu mwaka kandi nabyo mujibyanyu muzongere kunyandikira kuri WhatsApp muzongere kumpamagara wirirwa ntesha mu Rwanda bibi dushakure je cyangwa ko misi we ntinda kuzuba makeup zirayira n'ukuri je mani baby na mutari kwibona mana mutari kwibona Uziyuko mwese murimo muramushyira. Ase waretse kwiteza abantu. Nkawe ni mburuzi ku mukobwa mwiza. Uri kwiteza abantu. Banzu ndebe. Ndebe cyangwa ni magasano wabi ndebe. Ndiba nawe wirebe. Uri niwe ndi kuri yofu. Ye na mwanya. Gana mwe ni muturebe, muturebe. Fata indorerwa mumaze wirebe. Eh. Wirebe. Yire mwa murebe mu ndebe mani, mu ndebe. Ese bande muririye. Gama yemi mu ndebe. Ese ndabanga bakurikije. Na bakujyana mje mu mujye n'umuntu. Banza tukujyane. Ese niribe. Nukinjira mu mujye. Ibyo batashye. Je mfite umwadaye tukombaye. Muri reka tukombaye. None reka. Gina ngo ndana. Ni nako tubyoroshye. Kandi muri kwiteza abantu. Ubwiteza abantu n'ubwanyu. Ko twaje ari buze nabandi. Umva reka mubwize. Nge mvuga amagambo akiyamana. Nge ndu mu gentleman. Ntabwo haza ka baby nkaka kamana nge ngo kuve kajya mu zuba bwanjye. Gira ko nakundana nawe wowe. Suza byavuga hehe. Umva bro nge ndabingiza mu gihe mubwira ko baby nge. Ngeze ndabona. Umva se Mr Rwanda nako Jay Rwanda. Nzira ku gipangu cy'abandi gihe twaka twitahe. Ese sinjira udutima buri gihe. Ese nkubwiza ukuri kungana gute? Ufite boyfriend. Ufite boyfriend. Nyine ufite ingiro wa kabiri byibuze. Ariko wumve ko turi ko. Ndi busy se? Ndi busy. Ntabwo uri busy ariko nabitekereza. Mwese ubu kubona ndi umuhungu se udashamaje. Ushaka kumva ko ushamaje kuri wowe wange utashamaje. Ariko uri kubona ko ndi rudasunga nyine nawe. Mubigize. Nyine ndiye ukuntu nyine rudasunga mu gihe nisa ukuntu nakugenda sifata neza ko bibereka dukundana no kuri ya ndi cyane mu hospitali tunasohoka ni bintu ubwo rero ngiye nawe uwo musheru ushaka mubwana bijye kumurebera mutubari mutubari gute se kuko ndi kumva ari byo ushaka uye nyine nshaka cyakuba ndi kumwe nawe nyine kugira ngo erega kuri nakubeshye wa the love of my life. Oh yeah. Ngira izo story. Kumva. Izo story. Izo story kumva. Ese ubona nabikwereka ko ukunda. Gute story ubona. Warese tukabiga. Reka tubyoroshye. Nakubwiye ngo I have a boyfriend wife. Sitik indi kintu ushaka. Ese boyfriend wife. Ego. Yo ushaka gusanga boyfriend yawe ukinyo. Ngira umfata gute duhuriye hiki? Chat zanjye nawe zabite ni sawa umfata gute? Ngiye n'ubu rise nabizi kuvuga n'amagambo make. Sibyo kindi ndi no influencer ga baby nago nge ikiza baby subwanyu umvisha maze sebe aho ibyo biro byo byende ugiye kubiteretesha abana b'imyaka 16 bari muri secondaire n'ukuri nabaye mu vixen mu ndirimbo yiwe mu biki sebe ndi no muri ndirimbo ndi no muri ndirimbo ari nesano nambaye boxer mu gihe baba baryamye hasi muri channel radio no kuri ku imana ndimo ese baby wa umvisha nago bangamye cyane ariko ndo mu star sebe Sevre baby kandi twaje turasohoka n'abantu bakabona nyine. Sevre twaba nkahira groupe ya Kigali Boss baby cyangwa tukaba nka bamakenzi nyine. Sevre bino kuri kimana. Sevre. Yawo uzigubwire ikintu cyo bamba kumureje. Aho njye kuri kune tumbira basi munzanye ngusetse ko ndi kumva uri tanete. Ntabwo ntabwo tutsa nuko ntabwo. Urasetsa pe. Ntabwo mvuga ndi mu gentleman ubona nsekeje nge. Vuga amagambo cyane kuri baby. Please reka twikundane rero kuri. Ese turi hehe? Nyine nyine arahe foto. Ese ntabaje mufite mu kanira wagiye kubwira ukuntu ugomba kujya gutereta noneho ubwo bu gentleman ari kuvuga bakubwiye ngo gentleman yitwara gute binyumva no manu utera stress nakubwiye ko mfite boyfriend se bya stress gute nose ntago wumva jewe ese wabuzi yujya ese ko nange nabuzi yujya wahabuzi bagishira mu gaciro kanira fite boyfriend uzi kugiye nakunda nawe wowe usko wibona uzi ko iteka ryo ase kutabwira Mr Rwanda nanone Jay Rwanda wallahi niho muramaze
Jerwa beza bite. Ma baby nakunda narugira nabikubwira umuntu n'umuntu. Niwongera kumamagara nyano niwongera kumamagara. Na nayo kubwira ngiye. Nge singukunda singukunda na gatoya. Sibyo. Aka kanya umbone unyibagirwe. Ndeba neza. Isuretse ngubaze. Mbaze iki? Mbaze iki? Mbaze iki? Ninde waguhamagara? Ase Jerwa. Wanyere passe fika no kana se ninde. Ninde waguhamagara? Kumusatsi mwezo tunze. Kumupira mwiza wambaye kuri telefone nzi mufite ahantu hazimutaha naguhamagaye nkubaze iki? Ngere kono ka baby yenda nago. Ngiye unsanze hano tu, sibyo? Busanzano rihe? Ni wa mayirande. Waje kwiba? Wa mayirande vuga ngenze kuza. Komba nano nta muntu numwe uhagaze wa waje kwiba. Ndaje mbikubwira ngenje nje kugukata. Rande vuye ibiki suri ndi muganga. Ukunda kubona wore wone izivarezi nambaye wuri kubona ngenze kuri revoye wowe. Yewe. Uri kubona ngenze kuri revoye. Barabije nyereka akora rwambere. Njewe inokaritsiye n'abakobwa bandi mu bindi bipango babyumve. Ngenze umuhungu mwiza nago ndi type y'abakobwa sano babonetse. Ndu mu gentleman imanda mu jipo gari. Sibyo. Njewe nkunda n'ababebe bose reko ibavi bakora. Ese ufite ababyeyi? Bakora ibiceri byabo tu. How many times would they tell you? Mr. Gwanda, you know that Nigeria. Mr. Gwanda, wait. Ndakumva baby. Ndakumva. None se ni prank na ma prank uburi kugenda ukorera abantu. Naga ni prank baby naga ni prank. Nawe reba. None se hari nanda ari kumuburi. Ikintu cy'ambere baby ngiye bankundira tu. Nana kibabwire ndi munsi na ndabizikwa rukizi nawe runankundo za rukizi pepe sibyo inde indukunzi ndi ah bende tsiki witagira kwigeranya nanje ari ku uyu mudipu dasokoza ni gute yazije oya nge na kumbarana nge rwarugero rwarugero umva wiyita bibiye nako ndi narugero nako nge ndi muri berso izati maso musore bw'amafuti muzi kumenya bebe ndi umuntu ndi umusore w'amafuti se amafuti wera bugamba vuze mu musatsi amafuti sanga ora ama Wena kuri amafuti ni wowe. Umva umva shuti yange se. Nge nago nari nkuzonyoza hano. Izi twist zange wizifata. Nago warunze. Ntegeze nk'ibintu biraho. Nago warunze. Hako uri nzererezi. Oya wimvuga nawe. Umujura. Wimvuga nawe. Umva uri banye. Uri mvugiye. Nabandi bakuvugira ninda mvugizo. Oya reka mani bibi mukuso. Uyu gona gara twa uri hari haruguru. Nesa hanga hageze gute. Men. Ese mwagiye muri kokabiriza ibintu. Oya umva nkubwire bro. Ni wowe nayo nicyakubwira sibyo wenda ari ubwo abana bagiye banyuze ariko wowe ufite cyane uri amafuti wa musore yose uri amafuti aturetse rero buri nta basore ufite inshuti wa viruses uri amafuti buretse uri bebe nge iyo muri magazine muri aka gapoze nago mba cyaka umuntu umunsagarira kano ka hano mvuruke mba ndi poza nyine nge mureke mba bwira kana nge mba bwira kana ahubwo kiganiro cyanyu kugira ngo tuze kumenya iminota turi buze gutwara aha ngakiraza kurangira ryaye nubundi biraza kurangira umwe agiye nundi wowe nta kiganiro turimo ariko kagiye wazi uri gutara makuru hano wari gutara makuru hano kagiye kagiye sibyo ngewe umva nkubwire umva ah uratse kufuta witwa nde wowe witwa nde uratse kufuta nitwa hozi bro wowe witwa hozi nitwa hozi miki Hozi nawe kagenza. Mwara ko ngenda umuhungu mwiza w'ibogari. Ngo bakobwa bankunda muri ikaritsiye. Muyi muri wankunze. Si pe. Kumva ni wagiye kunkora. Si kuri mubi. Ahubwo nuko utari kuri revo yawe. Nje ko nta mukunzi ni ibyo. Nibinyengera ko kuba nta mukunzi sibyo. Niyo mvuze ko ngenda umuntu uri hejuru nyine tu. Hejuru hehesa kora iyi. Ndumva influencer agora foko. No uvuga ubumara sha. Uvuga ubumara. Nese uyimbe gute na posting amanyi umva twakundana gute ngenda umustari ma. Wibuke kwaye. Nje bakobwa barankunda n'ubu. Umustari mu bumara. Nje bakobwa barankunda. Nese ubunakundana nawe. Mu bumara nyine. Ustari mubumara umva babwire iyi ngirwa y'umusore nduzi kandi ingirwa musore yarampama yatwara huye ariko nzi gakwehe nimero yange wo yaranyirikiraga kuri Facebook ngiye biryanza vaka kwa Facebook nani ubwo nkoresha Facebook wibeshyeshe ndamubwira ati ro baby ngiye kuri Facebook ndaje gufusubiza abafana mari ariko kuri Facebook ho nako nyine mfite aba friends benshi nyine mfite aba friends 2000 ariko nyine benshi oya mama muri nuko ira benshi batwereke batwereke abenshi bafite muri nanze kuri telefone Oya, abenshi bari kwa confirm ni byo birenze. Ah, mare byo njamani re. Oya, banyi bye 15 Pro Max ribi kiregera gifite. Umva nkubwi. Kirego ribi kiregera. Miki, mwaretse tukigendera n'ubundi ko bari buze. Oya, nombe bi. Umva. Umva tukigendera. Reka basaba umva mutu barabere. Wewe gena ngo turi irondo nawe witangira kutubwira ngo dukire. Turi nyice muri ribi. Wewe mwanje, mwafashe sombe bi mukamujya. Turamujyana nane. Turamujyana nane. Yarajyana nane. Nyamama mureve n'inzara ari kunje ibyo se twa mwemere ko ari kunje twicese umwemere twiciraro mwemeretse kagiye umva umva kagiye oya mani umva umva abasi muri aba followers mfite umva reba followers mfite rata reba followers mfite ese ubwo uri umuntu wo kwiteza abantu kuri ese ubwo umwe ngo bebe uri kora ngende ku rwego rwawe rwego rw'ibikizi bebe nge nanabikubwire nanabikubwire n'undi munsi mukindi so mbwire icyo n'ikindi gihe n'uzongeye kumamagara ngiye nyibwira ishobose kumva niyo misatsi se mfite abafurozi bangi genda wogoshe cyangwa bagusokoresha sibyo bebe ndekura abantu ndekura twist ndekura twist reba reba abafurozi
Ufite frozi mu bicumi je. Ndubwiye. Koni zagutera kanseri. Tambuka. Ya kusura ku ishuri ni gamente fite nationale vacances no akanje mbandi no kwiga ahubwo byakunda rwose ntabwo byakunda ese uvacances nagari nini nagari nini siko cyumva vacances gatwaye kundara mu bebe no kwa ya nani mpamvye ndumva ntari muri bodu yabyo nabwo mu bodu yabyo nese umva dukundanya tukajyana no muri shuti ejo mundi ntago wazaje postinga mu shuti yee tukajya tuna ugasubira nyina amafoto muri muri souvenir nyina yego ko souvenir birashoboka birashoboka rero cyangwa mbwire Wakitahi. Ni woga, t-shirt. Ni woga, kizari kuzi. Gata tu kose, uza murugombe. Wakitahi. Bwa mbere, bwa kabiri, bwa gatatu.
Azo komanga mu rugo. Nase ko z'abandi bakoje bada batanu nabaje gukomanga. Yangomba kumwiya. Abo bakobwa nibo nanje ni ngiye kwigira. Hamwiya makuru cyose yaduhura kacaho nanjye. Izindi subona kare twist. Cyo cyakawe. No no rebe arebe twist zanje ma. Twist iki cyangwa ikiringiti nani isoka. Dore rero babikuvura ndi babiyoro. Nje namwemerera mane. Nje nago nakundana n'uyu bebe n'ababiri sembe. Mbebe kandi zo narabikubwiye. Buri genda kwiha rubanda mwana. Genda gara kwiha rubanda mwana. Genda umugenzi vuga n'amagambo make ya mwana. Uko witwara. Ariko ndibi ndibira kano ka bibi mwana. Sibyo. Urugo rusati ntago rurimo imbaraga. Ni akanyani guys school ni guys school. Nakubonye bibi. Ndeba neza ngiye ndeba ntago nakuremera. Wowe n'amaboda boda amapano yo mukaruhora mo dori pano imaze kuba imaze kuba shokora ko icafura urayicafura. Izi papa izi papa za gucigo ni boda boda. Papa zari we nyimbe ba. Wowe angazi ni yigura gifatwa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ako si rombe biro cyane cyose. Bano rusazi wo.